njyewe ntabwo nakunda umukobwa unywa inzoga, I never. So ikindi nta nubwo nakunda umukobwa utarize. Impamvu wenda si ubwenge bwinshi cyane ko n'urukundo rimwe na rimwe ngo rujya rudrivinga abantu biri crazy, but the reason is so, muri biological bavuga yuko umugore agira impact nini kurenza umugabo ku mwana, ingana byibuze na 60 cyangwa 70%, uri kumva byo umwana akura ku mugore. Ni ukuvuga ngo iyo uramutse ushatse umugore utazi ubwenge, utaratsindaga mu ishuri, haba harimo byibuza ko 60% umwana wawe ashobora kutazamenya ubwenge. So niba ushatse umugore aka kanya unywa inzoga, hari ingaruka bizagira kuri famiye yawe. Ndazikubwira iya mbere ba mama wacu batubyaye cyangwa se ba mukecuru wacu banywaga inzoga ariko bazi how to control. Uburyo yanywaga inzoga akaba azi yuko mu gitondo arabyuka agahinga. Ariko iby'iki gihe umugore anywa inzoga ugasanga ahubwo zamwongoje gukora ibindi bintu, cyangwa se umugore akanywa inzoga bigatuma ari bubyuke mu gitondo ntajye mu kazi. So niba uri umutipe ukaba utekereza yuko ugomba gushaka umugore unywa inzoga, icyo ni icya mbere. Umugore utarize ngo abe afite ubwo bwenge bwo mu ishuri. Ikindi cya gatatu, udasenga. Buriya gusenga hari discipline bishobora gutanga utabonera ahandi hantu. Gusenga reka twibaze ko aka kanya reka twimagine ko Imana itabaho, ariko gusenga hari discipline bitanga, hari umuco bitanga, hari icyo birema mu muntu utakura mu ishuri, utakura ku babyeyi, utakura kubera yuko iyo uri gusenga Bibiliya itwigisha guca bugufi, Bibiliya itwigisha gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Isi aka kanya ifite ikibazo cy'uko yabuze urukundo. Niyo mpamvu wumva intambara, niyo mpamvu wumva ibiki. Ibyo byose bituruka ku kubura urukundo. That's why uyu munsi hari ibintu nawe ukeneye kugira ngo uzubake umuryango uhamye. Ni uko ugomba kugenda kuri criteria kandi zituma wa muntu mugiye gushakana yabona ko ukomeza ibintu. That's fine, nta kibazo, ariko ugomba kuba umugabo in this time. Uyu muntu muremeranywa Nyumvira rwose bino binavuze ibintu murabyemera? Katunyarukiye muri comment. Njyewe ntabwo nakunda umukobwa icyo abantu babivugaho. Urabona Marie Louise Umuherwa muri comment ari kuvuga ngo hanyuma se usanze Imana yarakugeneye utarize wapfa utarongoye? Araseka cyane. Ibyo ni ubwiyemezi utanga uko ushatse. Winnie nawe aravuga ati uko ni ukwirata. Nigena Pascal nawe aravuga ati ntukabeshyesha umuntu arivukira. Uwase Josiane nawe aravuga ati ubundi nawe nta mugabo ukurimo, nawe nta mugabo ukurimo, uri ikibwa. Hano yatukanye. So Mukandutiye Jacqueline nawe yamusubije ati ko mbona abana bo mu rugo rutagira n'umwe wize aribo bibera abambere mu ishuri batanabitaho. Ibyo ni itiku bifitemo n'ubumenyi buke. Iyo niko byumva. Byiringiro Mitari Janvier nanjye sinamushaka never nawe niko yamusubije. Van Boniface nawe yamusubije ati ese Mana ko ndeba mwamwihaye, ubundi uyu murabona ari mu basore bavuga ibintu bizima. Abantu nk'aba bagira utugambo sinzi uko nabirata pe. Iyo ufata mikoro ukavuga ikintu nk'iki basi ntuba utekereza ingo ugiye kugabanyiriza icyizere cy'uko abana babana batyo. Uburyo ukareba tete vide. Undi nawe John BM komeza winyerereze ubwanwa n'udusatsi ibindi ubyihorere wa mugabo. Uwineza Angelique yuba wari uzi ukuntu usa
isi hari ibintu nawe yaratwigishije wa ukeneye kugira muhungu, ngo uze uba kwizera umuryango uhamye, Pacifique ni uko CPC, ugomba kugenda kuri yego rata, kriteriya kandi zituma Gasaro wa muntu mugiye Shadbu, gushakana yabona ko uriyemera ukomeza ibintu that's fine, nta kibazo, ariko ugomba kuba uriyemera umugabo in this time. nutamubyo nase uzibera ipende. Ibi rero nibyo bagiye ati se wowe urabyumva ute? Nawe tera komenti utubwire uko ubyumva.